uriya nkira muhungu uriya tukamurana iminsi 3 yose tukamuhana tukamuhasha we tukamuhasha hanjyama iminsi 3 bamujyanye kuri polisi bakagifunga ale parts asani kugira umwana ikirara koko ariko mana yanjye muzaba mwirebera ikizaba Shaka amata y'inyange. Shaka amata y'inyange? Yego. Umusore. Ese ko muri minsi tari kuzana na Nadia kandi nzi ko w'inshuti ye. Nadia se. Nadia muri minsi ntari kuzana ku ishuri. Nyine rwose ndi ko bimeze ariko ni naha nshobora ndayitangiye. Ejo nzaba mubwira amakuru. Uze kumenya neza nyine tuzambwire ko neza. Nari. Okay. Sawa Melis. Kubera amategeko akazi wabo bamushyiriyeho twahuraga gake ariko iyo twahuraga cyabaga ari umunsi mukuru. Nongeye kwirirwa. Meze neza. Meze neza nta kibazo. Meze kuje ufite amakuru ya Nadia. Ndayafite rwose. Meze neza. Meze neza. Nyine nagiye iwawe. Noneho nakirya nakibyuka noneho numva mama yamusabye imbabazi ariko ntabwo nzi gusaba imbabazi ako yahise umwana yahise nimero izi nizo akoresha. Yego uraza kumuvugisha nyine ntabwo nzi gusaba burya afite na telefone. Okay nta kibazo muraza kumuvugisha kandi bakoze. Sawa ntari ziracamo guteko ko sema Allo. Allo. Nerike. Wow, babe, umeze neza? Meze neza gusa nyine nuko ari bumangayikishije. Mana we n'ukuntu mami na dadi bakubise kuko. Nasura cyababara. Cyababara Oya, kireka ko nyine nakavune nagize gato ariko ariko umeze neza nta kibazo kikorohera. Meze neza kuko muvugishije umutima wanjye ndumva isi tuza neza. Yesu umbabarire pe nanjye sinyirya ku bwawe kubera mami na dadi bakubise kuriya umbabarire n'icyago cyanjye ibibazo umbabarire pe. No baby jya wibyitaho ubwo uze gukomeza amasomo neza ahubwo yiteho neza sibyo? Urakoze cyane kandi nkunda uburyo ugira inama mu kwiga. Urakoze pe. Nanjye ndawukumbuye. Dada agira n'amahane rero shamba. Agira amahane ari inzoka zatwicira hariya none. Shamana yanjye. Narinze umva tari birenze. dore ngo karikanga hasoni wavuganaga nani? Kandi ni inshuti yanjye twigana. Watanga ari kakagungu?
kamwe kaducikaga ese dadurumba nakongera nkamagara wasanga ariko sonu wicanga umariki uri ku matelefone nari nsoje gukubura ubu nta mirimo yahanga mu rugo nari ngiye mbese ko kigira urihanagura mu bikese ngira icyo akora hangaha nari ngiye kugutekera icyayi heye kurekera icyayi ubu uri mu telefone ubu ni wasanga ari ka gahungu miriranwe buri kanya kandi uzi ko rasa turo gwafungishwa wagira ngo ntajyane muri riba wabonye ukuntu kasimbutse urugo kakaturenga kakiruka kakanshira none muracyari kumwe dadura kibuka ibyo bintu bya kera ko muracyari kumwe ntabwo ari we tukiri kumwe gira umuntu mwavuganaga ni inshuti yanjye twigana hasane kadisha kandi ngiye mubwira dadi ntabwo nakubera uranze ubaye ikirara ntabwo nabiki ku ishuri se ubundi uvugana ujyana n'amatelefone bayihawe nani ngira umuntu agwaye telefone reka nkubwize ukuri ngira umuntu agwaye telefone nitombora twakoze nyine ndayitombora n'ukuri mbabarira umva nkubwire rero ubimenye neza rero mbese ko karubika jye ndeba dadi wambabarira kuko nakubwiye ko amaka yanjye arimo ubu ndayitwaye telefone urabyumva neza nuse nzigira ndayijyanye ubimenye neza niwitwara neza utakivugana na kariya gahungu nzayigusubiza twagicucu dadi ntabwo mvugana nawe ariko Say it louder, feel the moment, feel the power, bring the animal back to life, bring it. Hi. The ball. Really? Always. You like. Amazing. I have a gift for you. Okay. Jesus. This. Ah. Together. I have another. Mosaic. Mu rwego rwo kugushimira ndetse cyane nibyo kandi warakoze nzagukunda urabizi natunguwe no kubona umunyeshuri utagira amafaranga ngurira impano ntabwo nari nzi ko iyo mpano igiye guhindura ibintu byinshi mu buzima bwanjye Say it louder, feel the moment, feel the power, bring the animal back to life, bring the energy one more time. If you feel like letting go, you can take control. You can turn this all to something beautiful where you feel life gets you down, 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 gets you down, down, down. Say it louder, feel the moment, feel the power, bring the animal back to life, bring the energy one more time. Bring the energy one more time. Bring the energy one more time. Say it louder. You're the question, you're the answer. Bring the animal back to life. You say you need your space, then pull me close. I read your silence, louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love.
meze teze. Kunze. Ndagusabye ntuzigere mbabaza. Abizi ibyo ntabwo nabirota. Okay. Kuko se nisangayo ngo nayo ko ndi kubona banza nateze. Bana we. Saa cyenda ntageze n'iminota 5. Sasa naba nitegura. Kandi ndumva twaguma. Oya, kumbe nitegura. Icyo ushaka kunsiga n'igihe. Nubwo batanyicira biza. Nenye ubikeneye. Hari ibyo shaje tuzaba tubipanga. Ukansekera. Nasundi ubu waryamye we. Naryamye. Ndari mfite ubunaniro mana. Aka ngataha. Tegure vuba. Muri iyo minsi amafaranga yanjye nabonaga arimo arashira. Nabaraga inyungu ngasanga nta gishoro. Nahisemo guhindura aho nakoreraga kubera impamvu z'urukundo. Mama pineapple. Pineapple. Cyatanu kandi kabura sense. Oya ni cyatanu. Sense. Ako se agataho ngaho. Umukobwa bita Nadia wawe umuzi. Umukobwa bita Nadia. Nadia. Ntawe se uramuzi. Nadia ntabatamuzi. Nadia turiga. Nawe uramuzi se neza. Cyane. None ndashaka ngo mama kuya Nadia. Ntabwo kora harero reka nyaburi. Amakuru. Nadia ukara yaramwanze, Claude yaramwanze, Jacques yaramwanze, noneho nanjye yaranese ndamwanze. Kuki ugati se nakwemera wowe? Urifata ukifata ukiteruka ukavuga ngo Nadia we yakumena nawe. Ko Nadia amenye utamuzi. Nadia wowe Nadia uzi. Ukara cyangwa ntabwo ari uri kuvuga. Wa mukobwa w'inzobe muri uyu uri kuri tani. Nta dusa nuko se nuko ameze se uwo uri kuvuga. Kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane usanga agira ku ishuri saa 4. Kuwa sasa. Kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa ari kumwe ku ishuri saa 4. Mbaza ngo abari kumwe na oya hari washonje. Ntabwo nashonje. Abari kumwe na Materi nawe nta kizinduka ngo aze kudukoresha sana. Ako barasa. Ntawe bereka nigenda aho ushobora kuba nyude kabisa. Tuzakumva. Kuki? Kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane ari kumwe na Materi ngahinduranya n'abahungu. Reka Nadia wanjye ntabwo. Nasigaye nshyushye mu mutwe kuko ntari nzi ko ari ukuri cyangwa ari ikintu. Alo? Meze neza. Amuke. Kubera iki? Sinigeze kidakorwa cyatuma waguza. Warambabaje cyane kandi ubyumve. Iyo umuntu akubonye fizikali ntabwo yakwifuza kukubona amenyo. Ikigoryi pe. Uhisemo kumbwira ngo ikigoryi se? Ntabwo ungana nkawe usa umeze nkawe ntabwo ibintu wavuze cyangwa ukora byaguhesha agaciro. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin. So why you always halfway in? Why you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the Sheri bite ko bigeze naho wanga no kunsuza kweli. Se umeze gute ko mbunda ntazi ibintu biri mu mutwe manje. Wanga kunsuza nk'umukono gusa. Wari usanzwe umpobera. Nkumva ko ari wowe mfite.
none ubu ngubu gutya umukono gusa ndakwiyamye ntukazi navuga ngo sheri nyabaki ku buryo wirwa neza abanyeshuri bagenzi banjye. teza abanyeshuri bagenzi bawe. Icyambabaje ni kimwe ukuntu ugenda ukavuga ngo ngiye ngo ndindaya yawe. Mi ibyo bintu nkagenda gutya nkabivuga mbibwira nde? Hari ndohetse mu mugongo wawe ndi kuvugana. Mbibwira nde? Abanyeshuri. Ku bundi warasaze. Uri ikigoryi. Ahubwo baby nawe ikigoryi kugira ngo ugende neza kuva ryari nge ndyamana nawe. Kamwiya. Ahubwo suramemba. Kamwiyame. Ahubwo ninjye wagakwiyamye. Nta muhungu bayincajwa n'undi munsi utazabigerageza. Ugiye kungira injajwa? Nase urumva ari nde wundi winjajwa. Urumva nafata. Kugira ngo ufate ikigo cyose kizengurutse ngo umukobwa ngo sibanzu nyuma. Indaya njyewe. Ibyo gusa. I give you love, but you ration yours. You open up just to close the door, I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules that change all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin. So why you always halfway in? You hit me up when the nights get slow. Hello? Niwe Yakobo? Jewe Yakobo urinde? Nta mutipe ucuruza hano hafi y'ikigo kuri alimantasiyo. Ni wa mutipe ucuruza hafi y'ikigo? Ariko se reka mubaze wa muhungu. Ni iki kintu gituma usebya nabiye? Ubwo se ni iki gituma nyanga? Gute se? Jewe uriya mukobwa naramuterese aranyanga. Undi abona hari undi muhungu yakundana nawe nyihari. Azakundana n'undi muhungu ariko nagihari. Umushaka uzabimubwire cyangwa unabyikorere ariko ibimenye. Kandi nawe nimba mukunda ndaje nshaka icyagusenya. Komeza umbwire. Ndakubwiye ngo nawe nubikomeza nzagusenya. Wikwisetsa kuko byongeye ndimo biseriye bro biseriye. Wari wambona ari guhundi narakaye. Waba warambonye ejo bundi nzanga guhahira nsika ni ubona nyine tu. Wansenya. Kuri iki saho ubona itamusenya karangi. Twekomeza unyibwire gahunda izo boro za Nadia ibindi tubiretse. Umva bro ndakwihoreye umubwire se mubwire ibiki. Icyo ushaka kumva kindi kirenze cyo. Bayaho. Nta kibazo. Mfasha arahagije ni nyamwumvisha. Ndahita mbohoka. Ku mutima ndetse nawe ahita abimenya. Menye ko nta kibazo mfitanye nawe. Ahubwo ikibazo ari we. You open up just to close the door. You stay closing doors. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love for rules that change all the time. Changing all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. Kijinga cha Yakobo shatinchika.
Boyitonze. Baby tugende. Akose baby nyizera ko ngukunda man. Baby nyizera ko ngukunda. Wavunitse? Navunitse akaguru. Nyizera ko ngukunda basi ukiri tuzamuke tujye mu rugo. Ntabwo mbasha kugenda. Basi reka nsiragize ngugeze mu rugo bite mushyiraho ka pomade sibyo? Nadia yaracitse iwabo ngaje mwumvisha amajwi nari nafashe, ariko mu gusubirayo byaje kugorana kubera ko yari yavunitse. Mbona amahitamo n'ayandi ari ukumucyura mu rugo kugira ngo mbone uko musigira iyo pomade. Numvaga ari ubusazi ariko nta yindi nzira yari ihari. Inzu yanjye yari ifite icyumba kimwe, byabaye ngombwa ko turarana ku buriri bumwe ariko nta n'umwe ukora ku wundi. Byari ikizamini gikomeye. Uwo yarayasinziriye ariko njye naraye ndeba. byose turi gucamo urwibutso rw'urukundo rwacu, intambara turi gucamo urabibona birakomeye sibyo? Cara neza dusenge tutagwa mu gishuko.
Baby, byuka bitegure tujye mu rugo. Kajya muri douche. Sibyo. Tudashize irori baby. Tudashize irori. Jya muri douche. Jya muri douche dore bwakeye. Musozi urambwira. I already know I give you love, but you ration yours, but you ration yours. You open up just to close the door, just to close the door. I stay up late trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules that change all the time, change all the time. Why are you always halfway in? Got me drowning when I know I could swim. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah, tired of the maybes, I just want the yes. Don't play me like a song on spin. If you ride for me, then ride to the end. Don't wanna love this paper thin. So why you always halfway in? Halfway in. You hit me up when the nights get slow, but then disappear when the highs get low. So baby, nubwo ngiye mu rugo baranyica pe. Barakwicira iki ariko? Nase ubu ndavuga ko naraye. Ntabwo wabura ahantu bike ko waraye. Akureka nze kubeshya ko naraye kwa Irene. Aka ikiza nanone sibyo? Ugiye kwanza uce kwa Irene sibyo? Umubwire yuko nyine ugiye, umubwire yuko nyine warayeyo nibaza kumuhamagara ahita abyemera. Se baby, Irene ndaza kumuhamagara kuri phone. Okay, nta yikizima n'ukuri bwabanze kubimubwira mbere yuko ugera mu rugo. Sibyo? Yego. Gusa baby wakoze kuntabara. Naremewe kugutabara baby. Naremewe kuntabara. Cyo kintu cyatumye nza kuri isi ya Rurema. Kuko nibyo. Gusa nyine wakoze asante kabisa. Kagagenda mu rugo bire. Turavugana. Ufite ku mutima. Saba ranyica. Okay? Sawa. Sawa. If you love me, baby, say it with your chest. Yeah. Wow. Yo! When the highs get low. Hey, Jessica. Hey, byinshi. Wewe skuru man. Akamanika turameze nabi. Wewe musore. Kwega mazene n'umwana karundi gukora. Okay, nari banga. Kansi. Merci. Rero giye gishishe. Ari umujangwe wi. Uyu mbonye umuntu bwa mbere bitewe n'ukuntu mwe mumeze. Uri umujangwe eri numva sikoze kwiyogoshesha urumva dupira. Eho bana. Gira nshimishije oraye. Ase katoga cyane. Yes. Shema. Nino Messi. Agura n'inyenzi sunzirwa nza mu rugo. Ni baby. Umukunzi wanjye tu. Umukunzi wanjye. Sawa? Sawa cyane rwose. Cyane mwiza. Man, narinyuze hano nageze ngo naca ku rugo reka mbiye. Uya nagwa atu. Ntacyo mbuze numva nungumba nabuze nyine ngipangiza amahirwe uje tu mvugana n'umuntu twabanye. Kamegiye. Uretse. Reka ndimo ndatinda. Ariko nuko nangeze ngo tekereza ko imyaka ishishe. Nakunda kwemera man. Aya. Ngareka bakuzene basi nyine akaji. Narinyuze hano ku rugo ngeze ngo nimba basi fane. Nta amazi ufashe. Akani bari kubishaka nare. Semwe. Werekeze. Hai bari kuko. Mva ngubonye nagushakaga. Shakira gikisi.
se nabura ngo ushakira iki nshakira mva baby ndashaka ko nguriza 32,000 ku ishuri babinyibye pe angahe 32,000 gifite amafaranga come on nago wayabura na urabizi banze nyumve neza amafaranga yifite nahaye muze mu gitondo iyo wambwiye mu gitondo ko ushaka ayo mafaranga nari kuyaguha none se mungu mfite oya igihumbi se kiramarira cyo ugifasha wowe asubwo nandi se wakongeraho basi ngo yuzure bitanu birasaba iki ngo nyumve mbaye mfite amafaranga naba nayaguhaye none ese urumva amafaranga naba nayakuye kandi bizi ko narahombye shabirambabaje ariko ndumva naho nayakura amafaranga nano naguza naho nahingwate uko nta kintu cyo gutanga asubwo basi se ageto yawe nago nayo wayitanga ngo mbona amafaranga nta kintu nsigaranye cyo natanga ingwate she no subwo ndabigenza kari wowe nari nsigaranye urihanga n'undi aracyafite ariko none subwo uriyeranje nta kintu mfite nakora pe ubwo nshakira ibyo 32,000 nishyura ikigo umva barayanyibye simukubwiye barayanyibye nabyumvishije kako kuyakwiba ufite n'uburangare ariko ese uburangare buturutse ni gute bakwiye amafaranga ubwo se ni gutuma inote y'igihumbi ngo njye kwishyura ikigo ibyo bintu birashoboka ntabwo bishoboka rwose yanshakire ubwo benda nzagaruka kureba sibyo ejo uzazure ko nayabonye zaze ndebe yego kebashi yakoze akoze baby kuri icyo ukomeje kumbabaza cyane gute se kandi baby wibagiwe inshuro maze gukubitwa kubera wowe gukubitwa kubera wowe ibyo bintu uvuga ntago mbizi pe gendere nyine uzamenye amagambo ndi kukubwira usobanura bwawe kibi cyawuvuga mu migani Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so just keep trying everything. So in the next life, I can be a better me. I think that my head's on straight, gotta flip it and get up and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weak, pushing on my chest and it's crazy till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. That's all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. There's so many differences in each of us. Trust your gut, I'll show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day. umva mubwire wa mushenja gukundana na nacyo njyewe ureka mubwirira n'inshoreke yanjye twararyamanye reka kurwana umusaza reka ndetse aryamana n'abandi banyeshuri bose twiganye nimba unabishaka mureka mureka bitarwana uzaze mwereke n'amafoto ariko kumva wowe wakurikiza
nakujwibura wowe wakongeye sikari ubundi wanesheje ngewe wayitonze wewe oya tugende ngaho se bikore mwere wamushenze gawukasi ese nzongera gukunda umuntu ashobora kuvuga ngo sinzongera gukunda ariko nyamara urukundo rurizana kuki nakundwa nk'uko bikwiye se kuki abakobwa bose bamemukira Sikura mukobwa asa nka Nadia ntabwo namuyoberwa uri hariya ari gusomana. Nadia Umva se bro reka mane ko utajya kurwana garuka dore ko kundi nambara garuka nta nabyema ko njya kurwana rekera uzawe ndi mukobwa cyane dekora wa tugende mane rekera reka ariko tugiye bamubwire musore Eric sikora nzi kuba bwa buretse oya reka ariko Zuko nungwe mani Zuko nungwe Woranira umukobwa utari wawe wazashatse uwa mbwiza ukuri n'ikindi gihe mani bro umva mubwire abakobwa igihugu kirabafite ujye guhiga umukobwa wawe sinzigera nongera gupfa umukobwa nawe twaritse kurwana waretse reka mubwire Alexis bamubwira Alexis ntukivange mu byo utazi urumva nakuruwe n'ubwiza bw'uyu mukobwa ariko nawe urabona uyu mukobwa azakurya witukana uko urumva amafaranga yose yarayatwaye nawe buri kimwe cyose azakigutwara umva nkubwira nawe agakobwa ubanze unyumve neza unyumve ariko reka mubwire urumva reka mubwire urakaye ndakumuyajyaga ndagiye yita mushiki wawe urakagumi uri bana we Akorike uzuko ngira urimo n'abatayimoni wowe urifata mu mutwe ukaratanga inote y'igihumbi ngo waramuha azaba faranga ariko reka ngubwire umuntu uragara amafaranga nk'ayandiye cyangwa urumva unciye inyuma n'umukunzi wawe namaze n'ikindi gihe namaze njye sinzapfira umukobwa nawe ahangaha ntabwo uzibona nakubiswe nakubera we papa waramaze ariko mana we bizakumena n'urwo rutwe buretse ariko buretse iki ubundi nkubaze ni wamaye amafaranga angahe si igihumbi wamaye si igihumbi kimwe akirayo nagusabaga nyagura akira nasurisha ubundi butike yaba yarahiye ukagira ubwenge bugenze uyu mugabo wanjye subiza undi munsi subiza Rick ufatwa amafaranga yanyu nayo dushe kuva ryari sara ni bamwe bavindimwe nagura ubugari n'ubunyobwa umva nkubwire nawe uzabyara dore amafaranga umva nkubwire nawe uzabyara abana mbyara abarundi byari nk'uko ushaka inkoko mbaga wamaze ariko umenye ko ntago ari hano birangiye tuzongera tunahura yego so umva nkubwire musore jya kwivuza ushake n'abavuzi ba gakondo wifashishe n'abakizungu uvuze iyo ndwara yawe ujye no mu banyamasengesho bagufashe nayo ibyawe ndiwamo amafaranga zana nariya ntabwo dukina amafaranga nka we ntabwo twishinze kuri butike ye cyamva dore ubwiza buri kirigura shaka umva goodbye wazanye miliyoni imwe igashira sorry okay ubwo tugende angane nyine biba ariko nari nakubwiye kenshi wanga kunyumva kuko nyine tugende twese twakora iki thank you shaye mu gihe nyine maze kuri kino kigo kuri iyi high school nyine nta wundi muntu nari nakabonye nyine ngo numve ndamwishimiye ubwo natunguwe se nk'aho umushyitsi nzanye hari ahantu muziranye turaziranye